ihabwa icyubahiro ku bagiye baduha mu buhamya. Haleluya! Nimba hariho ibintu nkunda bya mbere ni ukubona abantu Imana igiriye neza. Niyo mpamvu nabahaye dovuwari ivuga ngo uhimishe Imana kuyigumaho. Ngirira umuntu mwegeranye ngo uhimishe Imana kuyigumaho. Nta mwanya w'ubuhamya uhari, ariko njye ndi umwe mu bantu bita bafite ubuhamya bufite ibihamya n'abahamya. Mvukira ahantu habi, iyo mwegeranye ngo ahantu habi habaho. Amen. Ubuzima ari bubi, kubaho birutwa no gupfa. Kimironko narayizengurutse hano, ibyumba byaho twabikasemo hano muri iyi Kimironko, kwa ba Prazize, kwa basarije, kwa bajiboke, kwa bande nabane, kwa bande hose nitwabikasemo. Njyewe n'umutipe twagishyitije muve uriya waririmbye ngo nzajya ngenda nkuvuga neza umwami wanjye yaranabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga aho yankuye. Muramwibuka? Twambaye inkweto ziteyeho amapine y'imodoka, amashati asaza tukayahinduriza amakora, nabyo byasaza tugatezaho iby'ibitenge. Nta bantu benshi tubiziranyeho. Imana nayo ntabwo nshaka kuhavuga, sinaje kuhavuga mu izina. Hano hakurya ho magira amateka, niyo mpamvu iyo umuntu anumiye mu izindiro mbikunda. Umumama yigeze atureba, njye nagishyitse atwemerera amashati abiri, abonye kuntu amavuta ari yose ariko ubuzima byaranze. Wibutse ko amavuta n'ubuzima ntaho bihurira, byaranze. Icyo gihe twari tuvuye kwa mama Gihozo mu Bibare, ahantu twabaga mu nzu ya 5 turi batatu, umwe yishyura icyatanu turayaburana yayitwirukanamo. Umumama wanzanye witwa Mama Pasi ufite saro hano Bropima, duhita tujyana mu cyumba cy'amasengesho ahitwa kwa Rishari Kabeza, ahantu bita nimba ari hehe. Umuhanuzi abagiye mu mwuka aramufata mu nsindagira, hati Imana iguhaye umwana. Naho tugiyeyo bamaze kunyirukana, twavuye mu Bibare, twavuze ngo buri wese aracuka undukwe. Ngewe haleluya. Mama Pasi mpita mubwira ni rero ni wa mama wanzanye n'ubundi, ni nawe wanzanye ngeza hano. Nawe yavuye kurahuje amateka na Esteri, muramuzi ufite saro hari. Mpita mubwira ni rero Imana ikumaye n'ubundi narindi hanze na hano nari mfite bari banyirukanye. Ninumvishe rero utanga icyifuzo ngo cy'amazu yawe abereye aho, nimba harimo shambure tuyime amezi 2 y'ubuntu, nyuma yayo nzaya kwishyura. Rwabutare muzamubaze ati nta kibazo, ntago naguhakanira, Imana yakumaye. Amezi 2 y'ubuntu namaze nk'umwaka naramwishyura. Deka mbabwire, mbwirira umuntu mwegeranye ngo himisha Imana kuyigumaho bizahinduka. Ngeyo mbonye umuntu ngo yavuye ku Mana, ngo biki n'ibiki, ngo yararambiwe, ngo yabivuyemo, bwira uwo mwegeranye utabagira iyo bajya baragenda. Nimba mwe mufite iyo kujya muzagende, twe naho tujya. Ngaba bagabo 3 ngo baherutse kugendana, ngo wari uri inyuma tora inote ya 5, ngo ngira ngo nabari imbere bayitoye, ngo kandi yari ayakeneye. Hari abantu bayatora abana yapangiye, ngo arangije ahita yihagararaho. Ngo abari imbere bagenda, bageze nka hari umwe aragaruka aramubwira ati se kutaza ngo tugende twajyanaga. Aramubwira ati genda aho udafite icyo uhagazeho njye nyihorera. Nawo ngo yarari yangira ngo barenge, narangiza yuname agire gute ayitore. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo dufite ikintu duhagazeho twe dutuma tuyigumaho. Niyo yaba itaraguha inzu, ariko iyagukuye ku iseta abandi bapfiriyeho, ntabwo izananirwa kuguha inzu. Niyo yaba itaraguha ibyo kurya, iyaguhaye abana abandi barababuze, ntabwo bazicwa n'inzara. Wanzamuriye haleluya abantu bafite icyo
haleluya. Nubwo hari ibyo itarakora, ariko hari n'ibindi yakoze, kandi ntihazagira ugutera ubwoba. Ukurusha guhaha umufuka w'umuceri ntabwo awutekera rimwe, nawe ateka ikiro, nawe waguze ikiro. Haleluya. Uwagura umufuka w'umunyu ntabwo ashyiramo inusu, n'ubundi ashyiramo ukoze ibiryo, nawe waguze irobo, ariko byakoze. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo twubahane. Kandi reka mbabwire, iby'isi bishushanya iby'ijuru. Mu muhanda mujya mubona abantu bamwe bagenda Kimironko, abandi bamanuka hano mu izindiro. Mu buryo bw'umwuka biba bisobanuye ngo iyo ujya hari abavayo, naho uva hari abajyayo. Bwira umuntu mwegeranye ngo nyubahiraho ndi, hari igihe twaba tubisikana. Munyeganyeze ubimubwire uti nyubahiraho ndi, hari igihe twaba tubisikana. Haleluya. Hari umujene umwe twavuganaga Imana dukorana ivugabutumwa, Esther waramuzi sinamuvuga, yarambwiye ngo ntabwo ukuntu ukorera Imana n'ibintu ukuntu mwigira mutazi gushaka amaturo, ntabwo ushobora kuzigera ubona n'inkweto zo kwambara. Ndamubwira ni nzayikorera, kuko mu bintu byavuzwe nahagarara ndaheraho Imana, nimba mbeshya Imana izanyima ubugingo ndaheraho Imana. Kuva nangiye gukorera Imana kugeza n'ubu sindesikoroka n'igihumbi. Ibyo mitangiramo ubuhamya, n'ijuru rirabizi, n'abantu barabizi, n'abaneye urubwa baneye izindi, ariko ibyo byo nabirimo. Njya hitwa ifumbwe marayo gatatu, mbaza Imana ni ibintu yambwiye nibyo bisabamo ubwenge cyangwa ni ibindi bindi. Imana irambwira ngo komeza uwo murongo, nzagutabara. Njya ngera kwa Esther, ejo bundi naramubwiye ubanza ugiye gupfa, ntusenge cyane. Sinabikubwiye ni kuntu amasezerano yawe ari gusohora, ejo ryasohoye, irindi ryasohoye, ni nudasenga cyane, ariko humura haracyabura abiri. Kubera yabikubwiye numva. Reka nkubwire, uyu nguyu yarakodesha, bugeze ahura n'ikigeragezo, ava mu nzu ya kadasitere asubira muri shamburete. Harya yari icyumba, yari shamburete imwe ya munyu y'umukecuru wamubuzaga, nta bashyitsi nshaka, nta radiyo nshaka, nta televiziyo nshaka ivuga. Urya nawe ubanza asaracyariho, nabonaga ari nyakwigendera nawe. Ndamubwira ngo ubwo bigeze hano uzava muri iyi nzu ujya mu yawe. Niko byagenze. Yahavuye ahita agura ikibanza ahitwa ku Cyagakwerera, abahazi nibwira muzabaze kwa pasiteri, bamwita pasiteri ahantu atuye. Ugeze ku Cyagakwerera ukazamuka gutyo ugahita ukata gutya haruguru aho ngayo nguko. Amen. Nagezeyo mbonye kuntu noneho igitangaza, kubera ubuzima tubuziranyeho, uwo bwira umuntu mwegeranye ngo ntukagire ishyari. Munyeganyeze ubimubwire. Nimba hariho ikintu cyisha abakozi b'Imana nabo bituma bibadindiza, ni ishyari. Umuntu nasubizwa tujye dufatanya guserebura nawe. Haleluya. Tushima Imana ko avuyeho hakurikiyeho undi. Amen. Nta muntu Imana izagenda mideni. Ahafite inzu nziza ya konoshi irimo amakaro, dushe na tuwarete, muri iki musarusaramanje. Ndamubwira ni wowe. Ibyo byasohoye mbere y'ibyanjye. Ngira amahirwe, Imana nanjye bimaye amahirwe ya kontara y'amafaranga atari makeya. Mba nyibwiye abarokore, mbwirira umuntu mwegeranye ngo wirinde gushyuhaguza, ujye ugira ibanga. Munyeganyeze ubivuge. Ariko abo nabibwiye ntabwo ari iteraniro, nabibwiye abo twasenganaga. Esther arabizi, bahita bajya kubyica, ariko bafite umwe muri bo babishakira. Njyewe nanjye ningaruka nzafata akanya, nzasaba ngaruke nje kwigisha. Ndumva nanjye kuba mwigisha ngenda bikunda cyane, kuko abantu benshi bapfira mu kutiga.
hari inyigisho mfite mu nyigisho nyinshi nkunda kwigisha ivuga ngo menya kugira ibanga ry'amakuru yawe. Kugira ibanga ry'iki? Y'amakuru yawe. Abantu benshi ibigeragezo turimo ni ibigeragezo usanga bamwe twaragize mu ruhare twarikururiye. Abagore babiri ni ibyeje ubundi umugore yaduhaye icyifuzo turi gusenga. Abagore babiri baraganiye, umwe ni n'abakire, n'abakire n'ahantu batuye ntabwo ari abantu baciriritse, ariko bari kuganira umwe aravuga ati rega cyane nubwo ubona ngenda mu modoka nziza, agenda mu modoka ya miliyoni 60, afite etaje nziza, atari kububona mfite umubabaro, ati Edeni yanjye byaranze, ati byaranze burundu, byararumbye. Undi aramubwira ati nangwa nawe, atuboshye n'iwanjye byakwanze, ati imbuto zirera zimwe zikihungura, ati birenze kwera wangira ngo zirakungura. Wa wundi avuze ko iwe byanze, undi avuze ko byera. Wa wundi byera ari mu rugo ameze neza n'umugabo we abarabimuganisha, ati nubwo inshuti zacu ubona tubana tujye basengera buriya ngo Edeni byaranze. Umugabo ati buriya se? Umugore ati byaranze, ati yandahiye. Umugabo ababonye ikiraka, ahita ajya hehe kureba aho Edeni byagize gute byanze. Haravuga ati ntabwo, ati ngewe nzi ibintu by'ifumbire bashyiramo ikera. Abafashije kwera ashyiramo ifumbire mvaruganda zimwe kuba zita simbizi, ngo hari iz'imyeru n'iz'iki. Umugore atari ko noneho aho bigeze aha ndabona tutakwiye guhingira mu Rwanda, nidushaka twiyuriye indege tujye guhingira hakurya. None baruriye indege baragiye. Hanyuma uwo mugore ngo ubwo ari kuzana icyifuzo kwa pasiteri no mu bahanuzi ngo mu nsengere. Ubwo mu by'ukuri ntabwo ari we wizize. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo menya kugumana amakuru yawe. Mwibuke ko umuntu kandi ukubaza amakuru cyane nabo mubirinde. Samusoni yanesheje bwa mbere, Delila akomeza kumubazanesha bwa kabiri, akomeza kumubazanesha bwa gatatu, ariko bwa kane birangira agize gute? Atsinda. Bwira umuntu mwegeranye ngo wirinde abantu bagenda bakubaza amakuru yawe cyane, munyeganyeze ubimubwire. Ariko ibitenge wowe ubigurira he? Ni umugabo ubizana yo yagiye muri misiyo. Uri kumumenyesha ko ari ubizana. Sawa. Ariko disuba ahantu heza, ubu sinzu niyo mwaguze cyangwa niyo twaguze. Yego mana yanjye, ubu nta kredi mwarayibonye. Reka nayo twaragiye ayo makuru arayashaka ngo ayamaze iki? Twagusanze aho hantu yakwicaye ukamugaburira agasenga agataha. Nganije abarokore kontara barayishe, ibintu biranga. Kigali nari kuba mu nzu y'ibihumbi 100. Ubuzima mbona burananiye, mfite inzira zo gutekerezaho nakwesikoroka nk'abandi nkabona amafaranga. Numva ijwi rimbwira ngo itegure nkujyana aho uzasoreza ishuri. Ndongera mva Kigali, pakiza imodoka, nta kintu na kimwe ngurishije, nsubira iwacu. Nsubira he? Ejo bundi Imana irambwi ngezeyo ndi gusenga, nari maze kwiyakiriza muri ADPR aho nakuriye n'ubundi. Ubwo amagambo ari menshi, abarokore bavuga kurusha amasasu. Nushaka kushira inkuru, nushaka ko inkuru yiruka uzayishire mu barokore. Imana irambwira ngo nari nkuzanye hano kubera nigeze nangira igitabo, agatabo nari ndi kwandika
k'ibintu 700, hanyuma harimo amapaje agera kuri 26 avuga ku muntu. Hanyuma Imana irambwira ngo nari nkuzanye hano kugira ngo usoze igitabo cyawe, nuva muri iri shuri uzahita ukimurika. Hanyuma rero Imana inyereka abantu abi Kigali, irabanyereka dore nguye Esiteri, abo mu cyaro baravuga. Mu gihe maze Imana imaze kunsobanura impamvu mare, Imana inkubita kontara ya $45 million. Wayakoma utayakoma zaraje, ntabwo wenda urayakoma kugira ngo zize. Amen. Imana inkubita kontara ya $45 million. Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Imana isohoza buri kintu yari yaravuganye nanjye. Amen. Uyu mwaka ndangije nyimurikira ibintu 3. Ndayibwira ngo kuva mu kwa mbere kugeza mu kuri 30 z'ukwa 4 nzakora ibi, kuva kuri ku ya mbere y'ukwa 4 kugeza mu kwa 8 nzakora ibi, kuva mu kwa 8 kugeza mu kwa 12 nzakora ibi, kuko umugisha yarawumaye. Hanyuma rero icyo ndi kwirukaho kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 4 arakizi, kizaba cyarangiye kigeze kuri 80%. Hanyuma kuva mu kwa 4 kugeza mu kwa 8 nzaba mfite umugore. Ubu ndi kwitegura ubukwe. Ibintu byanjye nuko nabipanze. Hanyuma kuva nyuma y'umugore mu kwa 8 kugeza mu kwa 12 n'ibindi bizakurikiraho. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo Imana igukorera igitangaza gihindura amagambo y'abana b'abantu. Imana igukorera igitangaza gihindura amagambo y'abana b'abantu. Hanyuma akazi yamaye ka $45 million nagakoza amezi 7 nari nkarangije. Bansigayemo $4 nanjye nsigaje utuntu dukeya mu byo nagombaga gukora. Mu by'ukuri Imana irakora cyangwa nikora? Mu bintu mvuze ufashe mirihe somo? Kugira ibanga ry'ibyawe, yego, no guhimisha Imana kugira gute? Kuyigumaho. Uwitwa Gishyitsi ubu ni umukire ku rwego rwo hejuru. Abantu bose twakoranye umurimo w'Imana tubabaye icyo gihe, kirya gihe muzi, bose muzabicunge nta n'umwe Imana itatabaye. Icyakora hari nabo twasanzemo bakiri naho twabasanze. Muhimisha Imana kuyigumaho. Iri teraniro Imana nabonye itangamo ibiseke kandi birimo ibipfundikiriyemo. Hari umuntu ndi kuvugana nawe nabonye itangamo ibiseke kandi bitari mu busa. Umuntu byizeye abari uzamura haleluya wenyine. Iri teraniro nabonye Imana itangamo ibiseke. Ntabwo nzi igihe umaze uzenguruka, ariko Imana. Bwira umuntu mwegeranye ngo ibintu urambiwe, Imana nayo irabirambiwe. Munyeganyeze ubimubwire, umubwire ngo ibintu urambiwe, Imana nayo irabirambiwe. Nasomye ijambo rirambwira ngo kuko umwami Imana azanabara, nicyo gituma namwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Somirindi rirambwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Hanyuma irindi jambo riravuga ngo ubwo yamuduhaye izabura ite kumuduhana n'ibindi. Somye irindi rirambwira ngo kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo iby'Imana yavuganye nawe byose bizasohora. Humura mwana wanjye, ibyo uvuga byose ndabyumva, kandi mbere y'uko ubimbwira mba namaze kubibona. Kandi nuterwa
ubwoba nibyo byose bikugose, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, manuwe no kugutabara. Kuko ndi Uwiteka Imana yawe, manuwe no kugutabara. Imibereho yawe Imana irayizi, ubuzima bwawe buri mu biganza byayo. Kubera kukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe none we kugira ubwoba uterwa n'abantu, kubera yuko kuzabaho bizwi n'Imana. Yigeze ibwira Yeremiya, humura witinya kuko nzagutabara. Irongera ibwira Yakobo, we nzemera nanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwari data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Ubwari data wabivuze, ubwari data wabivuze bizoshika. Ubwari data wabivuze, ubwari data wabivuze bizoshika. Ndangira ngo umoberera abantu batatu ubabwire ngo nimba ariyo mwavuganye no kubikora izabikora. Ubahobere ubabwire ngo niba ariyo mwavuganye ibyo yavuze no kubikora izabikora. Ababyizeye banzamurire haleluya y'imbaraga. Izabikora. Ntabwo Imana yashizweho n'amatora ngo wenda tugire ubwoba yuko manda yayishobora kurangira 2026 ikavaho itabishohoje. Ikindi ntabwo yumva amabwire ngo wenda tugire ubwoba, ngo kuko mwikaritsiye bamarabitse ibintu byinshi cyane n'ibyumva ntabwo izanyitaho niyo byaba byarageze kuri YouTube. Icyambere nabwigibesha, icyambere nabwigi ayiwe, icyambere nabwigibesha, icyambere nabwigi ayiwe, icyambere nabwigi. Ndagira ngo uvuge ngo icyambere nzamurira urutoki uvuge ngo icyambere. Hoya ntabwo ndabumva icyambere nabwigibesha, icyambere rubyiruko we, icyambere nabwigibesha. Icyakabiri ririmba, icyakabiri ntabwo ndakumva bihamye. Icyakabiri girima
rime kabiri icya gatatu ijambo yivugiye yagize ite yivugiye ubwayo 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 abantu babitse ijambo yivugiye ubwayo bari hehe muri iri teraniro? ibajije so wanyu, ibajije nyogosenge, ibajije dirije wa korari, ijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. yataba wowe mwami wanjye we simba nyiri muri iyi si, ayiwe ubumba narapfuye, ayiwe ubu ndiho kubw'umwami wa najya mbivugaho ngagogorwe n'isoni, ayiwe nzajya mbivugaho se babimenye bamenye kwagira, nzajya mbivugaho nzajya mbivugaho se babimenye bamenye kwagira, ntabwo njyangira ubwoba ntabwo njyangira ubwoba yo mbivuga cyangwa ngo nkorwe n'isoni, ayiwe nzajya mbivugaho se babimenye bamenye kwagira neza. nari kuririmba indirimbo ebyiri ariko reka ndirimba imwe bitewe n'aho igihe kigeze, ariko ndumva mbuhutse umutima. iyo mutareka ngo mvuge nari kugitaha numva nk'umutima wenda gusandara. mbwirira umuntu mwegeranye ngo uhimishe Imana kuyigumaho. ndetse yewe nimba waranageze igihe ugasubira inyuma, ngewe kuva nyijijwe mu myaka 7 nicuza mu mwaka umwe. nge kuva nyijijwe kuva mu myaka 7 kugeza mu myaka mfite uyu munsi nicuza mu mwaka umwe. kandi reka mbabwire, umuntu yabeshya abantu ariko nta muntu ubeshya Imana cyangwa umutima we. nge ndabizi ko hari umwaka umwe nasubiye inyuma, ariko ndagira ngo mbabwire ngo yugarutse bwira umuntu mwegeranye ngo Imana isubukurira aho yari igereje, munyeganyezo bimubwire. niho itandukanira n'abantu, yo ntabwo itangira. umuntu yumuhemukiye ejo ukongera ukamuhemukira arakubwira ngo urongeye urabikoze n'ejo wari wongeye, ariko imbabazi z'Imana zikugira umwere. iyo ugarutse isubukurira amasezerano aho yari agereje. ayiwe ayimana aca inkoni zamba ku buzima bwanjye, ndabizi Imana uranyumva. abashonje ubagaburire, abakene mwamubambike, abarengana ubarenganure. iyo ni wowe Mana yo kwiringirwa. hari abibuka iyo ndirimbo nayiririmbye nshonje, rimwe na rimwe tujya mu materaniro kubera twagendaga n'amaguru ukananirwa kugera aho waturutse, aho batabaga baduhaye icyayi n'umugati. biriya byayi n'umugati bya deperi byaradutunze, Imana ibaho umugisha nabo. nubwo bitagiraga amatiki ariko nta kibazo, byaturengeje iminsi. hari naho babaga bateka akaba ariho twibanda, tukajyayo utabona n'umwanya ukavuga utari kuwo kurya barawumpa. ndirimba ngo ca inkoni zamba Mana, nyuma bimaze koroha ndaririmba ngo Imana niyo yahabaye, Imana niyo yahabaye, ahanjye ntihaba hakibukwa Imana. burya byari bimaze koroha. nushaka kumenya umuhanzi bihari muzamubwire ngo ririmba inshyashya.
n'abaririmbyi umenya ibihe bahagazemo utababajije. Hanyuma birongera bimaze koroha mpita ndirimba ngo ifite inzira zirenga igihumbi, buriya za warayirengeje zaje ndi mu mashimwe. Ejo ubundi Imana igize ibyo ikora ndavuga ngo na biriya Mana. Iyo ndirimba ababyibuka yaje muri Covid mbere gato. Na biriya Mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha. Nagarutse Mana yanjye, ngaruwe no kugushimira, ndaje Mana yanjye, ngarutse imbere yawe, ninjye wabundi n'amazina yanjye yombi, ninjye wabundi wahoraga nzi imbere yawe, nazanaga agahinda kenshi no kuganya kwinshi, kubera umubabaro mwinshi wuzuye umutima wanjye, amarira menshi atemba ku matama yanjye, none ndagarutse kandi cyanzanaga uyu munsi sitoci ngaruye, uyu munsi byarahindutse, ngaruwe no kugushimira. Asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Asante sana Baba, asante Mungu, asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Sinshobora kwibagirwa, ngaruwe no kugushimira, utagushimira yabari muwinu wamuhaye, ngaruwe no kugushimira, wakiriye ishimwe, ngaruwe no kugushimira. Asante sana Baba, asante Mungu, asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Asante sana Baba, asante Mungu, asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Abantu bigeze babona Imana wenda umunsi umwe bayimera icyubahiro muri iteraniro. Ujya munsi mubi kuri nge warigaragaje, impande zanjye zose bitugukwaha yatanze, imiryango ya gereza nayo yari yafunguwe, amazi yarenze inkombe mvuga ngo nayimana, narakubonye Data, I love you Papa. Ayiwe, asante sana Baba, asante Mungu, asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Ayiwe, asante sana Baba, asante Mungu, asante sana Baba, asante Mungu, ikimwaro cyari kingose, isoni zari zingose, thank you Papa. Amashyi menshi ku Mana.